bugende n'uburyo twakira abashyitsi byose muri rusange. Rero iyo tumaze kubikora murabizi ko aba matches gomeye nkize abaho technical meeting. Cyane. Duhuramo na APR ndetse na Ferwafa. Iyo nayo irateganijwe izaba kuwa kane tujya kubere kuko tubitegura. Ariko iyo ntigiye n'ibiciro Jean Paul, ibiciro bigenwa na. Tubigena tuzabitangaza ejo nyuma y'inama. Match iheruka APR yabaciye 10,000, abantu nibyo bategereje, namwe nibyo muri busabe. Oya, ntabwo twebwe twagira uko APR igize. N'ubundi akenshi hari igihe babikora bahimana, cyane ko babari bake bagahima abacu benshi. Namwe mubahime rero. Twebwe rero dushobora kuyarenzaho cyangwa tukanayagira make kuri ayo. Ubwo tuzabimenya nyuma y'inama ku munsi w'ejo. Rwose ejo muzamu yafite Fine FM mu ba mbere. Hari amakuru tugize amahirwe turakubonye. Ku bakinnyi mushobora kongeramo ejo bundi aha, biravugwa ko hari abashobora no kugera mu Rwanda muri iki cyumweru. Hari icyo wabibwiraho abafana Jean Paul cyangwa haracyari kare? Ubu tugiye mu bintu bya za recruitment, dufite urugamba ku wa gatandatu. Yaba ari ikibazo gikomeye. Urumva ubu ngubu wambazaga ngo turitegura dute. Ariko mu kwitegura match ikomeye nk'ingi urabizi ko habaho kumotiva abakinnyi. Kubereka ko ari wowe umwitayeho. Ibyo byose rero nibyo navuga turimo kugerageza gukora. Ntabwo twajya mu recruit abandi kandi hari abo dufite, ahubwo reka tubanze twitegure match ya APR. Ariko hari bivugwa Jean Paul, hari bivugwa ko bimwe mu byana motive abakinnyi abafana kuza kuri match nuko nabo bakinnyi wenda bashaka kuba bamwe muri bo bahageze abafana bakaba bababona, nabyo yaba ari imwe muri motivation. Ibyo byo rwose na comment ndi bubishyireho ku bijyanye n'abakinnyi, cyane ko twebwe tuza icyo tubara ubu ngubu turabara kurangiza faze ari hanyuma returuho tugomba kuba dufite abakinnyi bakomeye, tugomba kongeramo rwose. Aho twabonye hajegajega tukongeramo. Hari gahunda ku munsi w'ejo yo gusinyana n'umuterankunga mushya iteye Jean Paul? Ahubwo nahera kuyiri uyu munsi. Uyu munsi nibwo turi buhabwe ku mugaragaro ikibuga na Skol. Tukanagaragaza ku mugaragaro ikipe y'abagore. Wumvise ko twanatangiye dutsinda. Tangiye munyagira rwose. Navuga ko aribyo ubu ngubu nibyo navuga turi gukora. Uwo ni umuhango nawo utoroshye, hari abana umukino wa gicuti uza Rayon Sports y'abagore n'ikipe mu cyiciro cya mbere bita Yuvia. Hanyuma gusinyana n'umufatanyabikorwa ho bizaba ejo, ariko gahunda nyinshi ndumva mwaza kureka tukaza kuyibaha birambuye. Murakoze cyane Jean Paul. Murakoze namwe. Banyibukije naze mbwira meya wa Gatsibo. Ya kipe izagusebya yikuraho cyangwa muyishyigikire, ibitego 16 bibaho umupira w'amaguru biba ariko da mu bagore bibaho. Nabonye harya ngo wa mukobwa avuye muri Kigali niba nizabayo tsinze ibitego 5. Kipe itsinze ibitego 16. Mfite ibikorwa yemeraje amutubwire kanya aramuzi neza cyane uko gahunda zimeze. Amuze wa mugani nako gapublisa kagatwara ko n'ubundi aba yaje muri siporo. Babura abantu baza kushora muri siporo tugomba kujya tububaha cyane. Wenda ngo ibyo gahunda y'uyu munsi ntabwo tukibitinzeho kuko gahunda Jean-Paul bya Samuel ndibaza niba koko yarasibye match. Byaranatunguranye, niyo mpamvu cyagiye banabivuze hano. Uravuga ngo Sam ashobora kuba akinnye match nawe afite ebyiri, birantungura ko umukinnyi nzi bafite amakarita abiri y'imihondo Sam ntabwo yari arimo. Ntabwo arimo yari usibye n'icyo icyiza bino bintu nta manyanga yazamo kuko bisigaye bikuta raporo isigaye itangwa mu buryo buri elegitoroniki, ntabwo ba kwantidata ngo ibintu bigarura inyuma ngo ugire icyo ubihindura. Kandi umuntu ashatse kugufuringa kugira ngo uzabikurikirane nyuma ariko waba ukoze ikosa. Oya, ntabwo byakunda kandi biri muri shina rukugira nzi ko ndeba bambwira ko
mumacha yasibye nimwe yamukura mu kandi yarari muri national y'u Burundi yaruko ndiba muri national rero ko we yagize ari muri national nta kibazo nuko yahisebe yavunitse cyangwa yigira mu zindi gahunda waravuga ko atasibye match kubera amakarita ko nta match yasibye kubera amakarita nitse mutangaza ari uhirusha abantu bo muri reyo nyirizina we ari uwo muri APR yakwibeshya bibaho birashoboka birashoboka ariko babikurikirane ukiza raporo ziri automatique ziba muri mashini koko kuba hari ibintu muri firigo afugwa n'inde umuntu yabaza uzi aho ibintu by'amakarita bigoranira ibintu by'amakarita uzaho bigoranira kwibeshya kwawe naje gukuraho icyaha cyane cyane no kwibeshya kwa Ferwafa ntibigukuraho icyaha no kuvuga Ferwafa uyu munsi niyo yabishyira kuri website ntibwushyiremo wowe ukamukinisha kuko ari inshingano zawe guterwa forfe ari inshingano za z'ikipe za club bagutera forfe niyo baba bibeshye bo so bisaba rero ngo team manager wawe akurikirane akantu ku kandi ntukore ikosa kuko iyo ukoze ikosa kaba kakubayeho muri Ferwafa sinzi niba Ehe gushaka amakuru meze ko urumva muri reyo amakuru hari nyine nibyo nakubwiraga bakubwira ko ari amakarita abiri refe ko abantu bashaka muri Ferwafa ko nawoze mboza umuntu muri Ferwafa ngo ndebere agarampa igisubizo nimba ko ari amakarita atatu Patosi ngo afite amakuru yuzuye ijana ku ijana ko amakarita ari atatu Patosi yapfuye se natubwira imikino si umuntu wabivuze mbere naduhe match naduhe match niba yafite yuzuye natubwire kuri match ini yarayimuye no kuri Patosi n'ibihuha nawe nake ariko n'amakuru arayagira yaba bihuha yagira Patosi ari mu bantu bakurikirana n'amakuru arayagira ntiwabi ibyo avuga ntiwabihamya ijana ku ijana ko atari byo nuko ari muri mayindi wagira ngo nari mu gukina mayindi ariko ubundi icyo navugaga nta n'impaka zagombye kuzamo kuko nubwo ngo ndibutanze raporo uruye komiseri bayo uwo match kirangira hari minota utagomba kurenza utayohereje muri muri bacye bita flash report ibyo bintu rero Samuel we ntiyabaho na Samuel yagombye kuba biza ubundi wewe wahawe amakarita ayo mukinyi we mukinyi abakeneye gukina match nk'iyi uburyo se yabize ariko abana batanu byanze yakwire uburyo yakwemera ko kibuka ko yahawe na John aya ahubwo kubyibagirwa ariko se ko tabivuga byo kugira ngo atereshe ikipe y'impamvu ngena shaka kutabyibuka ko azujuje eh kubyibagirwa byo byaba tubwire twibwire ibyo ntoza mfite nabanze yashyira amafoto muhaye tubanze dutwara abantu ari kubera imyiteguro bigiye kuba mu kanya gatoya tubanze tubereke mudi hari yabareye okay umenye ko bimeze hamwe na Fortebet umugabane ugeze muri 17 ku bantu 591 basigaye nabibonye nari nanabishyize no kuri twitange bode ndi gushaka koresha twita kare tutangiye ahubwo nyange yapfuye ni nka fondi cyane cyane ikangura abantu mu kwizigamira donc bari mukangurambaga bwo kubwira abanyarwanda ngo bakanguke mu birebana no kwizigamira muri rusange ariko nundi bakabicisha mu kipe twa Rayon Sport amakuru rero nuko bumvikanye bagomba gusinya amasezerano nubwo ibyo bagomba gutanga bikiri ibanga tukiri gushaka ubwino bwa nyabwo ariko barasinyana ku munsi w'ejo ku masaha y'isaha 8 ku biro by'ikipe ya Rayon Sport makuru avuga ko hajemo amabanga ko nkemanga iyo bijemo ibanga bitambike manga ko nta kirimo se ko harimo ndetse ntituze abakobwa bari ubundi ni none ni wasimbuye sashe niwe abatozaga ujya muri iyi gasoke so muri kuvuga ngo iyo haje mu bwiro iyo bijemo ibanga oya ejo bizajya kumugaragara ejo bizajya kumugaragara ejo bazabivuga n'ibiri muri kontra n'amafaranga azatangwa cyane aravuga ngo inyongera mbi ni ibinyoro ntabwo ari bibi rwose uko yaba angana kose ntiyabura icyo afashe makuru mfite ni uko ngo ashobora kuba arimo akagufwa da ashobora kuba arimo akagufwa ku buryo ikipe Rayon Sport ashobora kuzagira icyo ayimarira niba ari amafaranga
cyangwa yayifashe muri irekire toma mu kwezi kwa mbere niyo baguramo abakinnyi babiri cyangwa batatu ngira ngo se nibya bibaye yes kandi urumva abakinnyi mu ngani bazaza no gukina urumva nka Yusuf waze aramunsaje naza ari umushahara nta irekire toma idasanzwe yabirimo kuko amakuru ari bivuga ko ngo na apartment bazabamo ntago zongera kuba muri hotel ni apartment azaje guturamo bivuga ko yamaze kuboneka kwirebera ku makuru ari ari nubwo Rayon Sport yareka bikuye bakavuga ngo ntago arafata umwanzuro ariko kujya Yusuf bisa nkaho cyafashwe umwanzuro byamaze gufatwa umwanzuro okay yes urumva rero nuwo nundi uzaza kereka ari nk'umukinnyi wenda nka kuno bavuga ngo bagiye kugura Peter urumva amakuru hari hari ingingo n'umuntu uri kwinsista ko hagurwa abakinnyi b'imbere mu gihugu bamenyereye champion nuko wenda wavuga nka Peter nuko wavuga undi mukinnyi runaka wenda ashobora kuba bararebye bagashima kuba ati niba wadufasha kurenza uko twafata risk yuko bazana umukinnyi batazi ko forme zimeze rwanda urufumo aguciye mu ijambo muri rebe barebe neza abona mutangazaji ambwiye ngo yabonye ruje kuri kiyo jone kuri kiyo nayo bamuhaye Justin yamusabiye nayo bamuhaye ko yaje kanamukoraho kamera nk'umusundi eh ntuzi ko twibajije ukuntu nta kintu bamuhaye na jone bamuhaye nta nahandi yayibonye muri rebe rebe ya mashusho cyereka ahubwo ni barebe nimba byibuka neza ko ari havu nimba ari ahandi hano ariko bizaje cyumva nagarita Asha kubita jiste ngo ndetse no kuri rutsiro yabonye jone kanze mace rutsiro ibanza mace rutsiro hano cyo ku munsi wa mbere